nkuko twanze guhora dukuburirwa imyenda ishaje ni nako dukwiye no kwanga guhora dukuburirwa ibitekerezo bishaje. Izi caguwa z'ibitekerezo bahora batumenamo binyuze mu mana aho badatinya kutuzanira inkuru zo muri rimwe zabwiraga abantu kororoka bakuzura isi nk'umusenyi wo ku nyanja kandi turi mu 2019 ntibatinye kuduha amasomo bigaga iwabo mu 1500 ureba igihe tugezemo bagakangurira abantu kwambara ubusa kandi imyenda yarabonetse zo caguwa z'imyumvire zose zikwiye kwamaganwa. Buriya Made in Rwanda bivuze gutekereza no kumva Kinyarwanda. Ntabwo rero bizorohera abantu gukora neza Kinyarwanda batarumva neza Kinyarwanda. Kuko iyo abantu bashatse gukora uko batumva nibyo bivamo kugongana bitewe nuko benshi twamaze guhinduka bametisi b'imyumvire aho witegereza umuntu kabona ari imvange y'imyumvire y'iminyaburayi n'iminyarwanda cyangwa imvange y'imyumvire y'iminyamerika n'iminyarwanda n'abagize ngo baragerageza ukumva baravuga ngo naba panafricanist ariko ngo babakirisiti iyo nteruro nkunze kuyumva kenshi ngo ukumva umuntu rwose witwa ko asobanutse ngo nge ngo ndi umupanafricaniste ariko ngo w'umukirisito uravuga ko se panafricanism ida ni ukuvuga umuntu adashobora kubiba byombi nibyo ngiye gusobanura iyo nteruro iteye impungenge no kwibaza byinshi nubu biracyagora abantu benshi kumva no kwemera ko ubukirisitu ari umuco w'abanyaburayi n'abanyamerika nubwo ingero zihora ziduca mu maso zihora zitwigaragariza ariko ntidushake gusesengura ntidushake gucukumbura. Reka dufate urugero rw'iriya katedrali yo mu Bufaransa iheruka gufatwa n'inkongi y'umuriro. Iriya kiliziya yarahururijwe iratabarizwa ikorerwa ubuvugizi ku rwego rw'ikirenga. Noneho birenga no kuba ari n'ikibazo cya Kiliziya Gatolika nka institution ahubwo gihinduka ikibazo cy'igihugu ndetse n'icy'isi yose muri rusange. Murabizi ko za Australia na Amerika ba Trump bohereje ubutumwa bw'ihumure. Aha ku muntu w'umusesenguzi yakwibaza ngo niba cyari ikibazo cy'idini Gatolika nka institution ni kuki hatavuze hatasobanuye umukuru w'idini cyase na musenyeri uwo ari we wese ahubwo bikaba ngombwa ko umukuru w'igihugu Emmanuel Macron ari uhaguruka akajya gutanga ubusobanuro bw'icyateye inkongi y'umuriro ku kiliziya agatanga ihumure ndetse akahava nizeje abaturage itariki ntarengwa gusana kiliziya bigomba kuzasorezwaho. Impamvu ni uko iri yari inzu ndangamurage y'umuco w'igihugu cyabo. Niyo mpamvu bamukera rugendo bajya kuhasura bakishyura amadevize ndetse n'igihe hashya bari bahasuye ari benshi cyane. Iriya rero si inzu y'Imana n'urugero ni nk'uko mise nationale yacu yahura n'ikibazo cyase ziriya ngagi zo mu birunga hakagira uzikoraho natwe twahaguruka. Ziriya rero nizo ngagi zabo. Biriya nibyo birombe bamaze imyaka irenga 2000 bacukuramo ubukungu bwabahinduye ibihangange mu bifatika no mu myumvire yacu nk'uko tubibona uyu munsi. Mu bundi busobanuro abaturage babazaga ubuyobozi ngo ikirombe cyacu gishya gihirima mureba hehe kandi ari mwebwe mushinzwe kukibungabunga. Ubwo burangare bugezaho mwabutewe n'iki? Ariko hagataho hari abitwa ko ari abakozi b'Imana bo mu bihugu bitandukanye bya Afurika numvaga babazwa ku maradiyo atandukanye icyo babivugaho bose icyo bashoboye guhurizaho ni ukuvuga ko murimo w'Imana uri kwaguka uri kurushaho kugenda wumvikana no gusobanuka mu ngeri zitandukanye z'abatuye isi. Ariko abavuga ibyo bakirengagiza ko mu gihe kimwe n'iri ya kirizishya muri Mozambique na Zambia hari ikiza cyiswe Idai cyahitanye
ibihumbi by'abantu byinshi cyane, ariko icyo kiza cyo ntikigeze gikorerwa ubuvugizi nk'ubwakorewe Kiliziya. Ni ukuvuga ngo ubuzima bw'abantu ibihumbi bwaburijwemo imbere y'inyubako imwe, aho kugira ngo isi ibone ko ikibazo cyari kihangayikishije muri iyo minsi ari uguhomba, ari ugutakaza ubuzima bw'abantu ibihumbi, ahubwo isi sigara ibona ko ikibazo kihangayikishije ari ugushya kwa Kiliziya. Birababaje, ariko ni byiza ko Leta y'igihugu cyacu yashoboye gutanga inkunga yo kugoboka no gufata mu mugongo ababuriye ababo n'ibyabo muri kiriya kiza, aho yatanze inkunga yayingayinga miliyoni 800 z'amanyarwanda, ubwo ni 180,000 by'amadolari. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko mu buyobozi bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda hayobowe n'umutima mana, nguwo umutima w'i Rwanda, umutima ufasha urengera ukanagoboka ubuzima bw'abari mu kaga, kabone n'inyubako zazaza ariko zikazanaza zisanga abantu bariho. Uko inyubako ntizisengeramo ahubwo zisengerwamo n'abantu. Ariko umutima w'ubukirisitu ni umutima ujya gusana inyubako ubuzima bw'abantu bugapfa. Urumva ikinyuranyo kiri hagati y'iyo mitima yombi. Ubundi umutima w'ubukirisitu ntukwiye no kubona ijambo imbere y'umutima w'i Rwanda. Umunyarwanda rero wumva ko azezwa n'umutima w'ubukirisitu ameze nka wa mwana ujya kuvumba ibikatsi by'amaganura mu baturanyi, kaye waba hasize umutobe wenze neza, asize inshyushyu ikivuguta matari havuna imitozo, akajya kuvumba ibitavumbika. Noneho abaturanyi bakanibwira ko uwo mwana uwo iyo nzara abiterwa n'inzara ibiri guca ibintu wabo, kaye mu by'ukuri nta cyabyeyi baba batakoze ngo barebe ko yanyurwa nk'abandi, ariko akanga kananirana. Ubundi umutima w'ubukirisitu ko wanze kuzura igituza cy'umunyarwanda, umunyarwanda ushaka hi? Kerego wavuze ko ingendo y'undi ivuna, buriya ntiyibeye. Nshatse kugenda nkawe nagenda imitego bikava mamanyurane bikarangira mpirimye. Abo rero bavugaga iby'umurimo w'Imana, kuri njye bakoze umurimo w'Imana n'abafashije bakanakorera ubuvugizi ubuzima bw'abari mu kaga, kurenza abihutiye gusana bakanahururiza inyubako. Abo bandi nabo bita ngo ko ari abapanafurikanisti, ariko bakongeraho ngo b'abakirisitu nta na hamwe bari. Yaba ari muri panafurikanizime ntibarimo, ikindi no mu bukirisitu bararegetse, n'imvange zabyombi ntiti bivuze imvange z'imico. Ibyiza rero habaho kuruma hamwe, kuko kuruma habiri binaniza igifu bikanananiza igogora. Iyi myumvire rero y'ubucakara icyo yadukoreye yadukozemo ni ukuturema kuduhanga nk'amarobo. Urabona iriya robo yiswe Sophie iheruka inaha mu Rwanda, buriya uyiroye ivuga igenda ikanakora ushobora kujyaho iratekereza. Ariko ikiri ukuri ni uko ibyo yumva n'ibyo ivuga ari ibikomoka mu bushake bw'uwayihanze. Ni ukuvuga ngo ikiri inyuma y'ubushake bw'uwayiremye ntiyacyumva ntiyanagikora. Ni urugero izi telefone se cyangwa mashine, iyo uyibajije igusubiza ibyo yahawe, ariko iyo uyibajije ibyo itahawe ikubwira ko nta byiza. Iyi myumvire rero y'ubucakara nayo icyo yadukoreye ni ukubona abantu bagenda bavuga bakora bahumeka, ariko ukaba ushobora kugira ngo ibyo bavuga n'ibyo bakora biva mu bushake bwabo, kandi ari ibikomoka mu bushake bw'uwigaruriye bw'uwacakaje imyumvire yabo. Reka dufate urugero rw'izi ndege bita ngo ko zitagira abapilote drone. Buriya barazibeshyera, ibaye itagira abapilote yajya ahishaka. Ariko niba ijyaho umuntu yayohereje nta icyo gihe iramufite, ahubwo ntumureba ariko arahari.
ayiyobora and distance. Iyi myumvire rero y'ubucakara nayo ibafasha kutuyobora and distance badahari barigeze. Ariko koko ugira aho harabibaza ngo ngwese ngo turacyazira iki ngo uko bige nuko batuyoborera kure nk'ukuri yayobora drone kandi adahari. Ugira aho ujye unabyumva iyo tunaganira nk'umuntu akakubwira ati wenda nk'iyo ugaragaza imbogamizi cyangwa se n'ibibazo abantu duhurira muri aya nsengero tujyamo ukumva umuntu arakubwira ati se ujyayo hari uwakujyanyeyo ati se wowe wijyanayo se ubundi icyo kintu cyo kuvuga ko ntawakujyanye ni ukuvuga ntawaje ngo agukure mu nzu yawe akujyaneyo ariko wagiyeyo ubushake bwawe akavuga ko ubwo ntibyaba bifite aho bihuriye n'izo n'urwo rugero cyane system isigara yi ubundi we umuntu we ni namubikurenza robo kuko robo yo ibigarura bayibayijije bayiterekomandinze ze cyaba yicaginze ku muriro naho umuntu we ibyo bamubitsemo biguma guharanira no guhirimbanira inyungu z'uwabimubitsemo n'igihe atabimubwirije ze cyangwa bimusabe umuntu we nihabera na kaga kurenza ziriya mashini ariko ibyo byose kugira ngo bishoboke haba harabayeho icyo bita inyubako y'ibitekerezo buriya uko umuntu atuye mu bigaragara mu bifatika ariho ku ruhu se cyangwa umubiri ni nako n'ibitekerezo bye bigiraho bituye bigiraho bibarizwa aho ibitekerezo byawe bituye ni hahandi uhoza umutima hamwe ibitekerezo n'imyumvire byawe bihora birangamiye kandi akenshi aho umuntu atuye mu bigaragara ariho ku mubiri hakunze kuba hahabanye cyane naho ibitekerezo bye bituye buriya bariya abanyafurika bagwa mu nyanja bajya ku mugabane w'i Burayi nubwo biba byabonekaga ko bamaze igihe kinini batuye muri Afurika ariko ibitekerezo byabo biba bimaze igihe kinini cyane bituye i Burayi wa mutima w'ubuhunzi yego noneho uko kubisikana kubuturo bw'ibitekerezo n'ubuturo bw'umubiri bikabyara ingorane n'agahinda gahoraho kuri nyirabyo buriya idini ryahemukiye abantu by'umwihariko abanyafurika aho rifata ibitekerezo byacu rikabituza mu ijuru kandi tukiri ku isi noneho ugasanga duhora tumeze nk'abagenzi bazinze imizigo bategereje flight bategereje indege baguruka ariko ntibazi yari yo ntibazi uyiyoboye ndetse nta nubwo bazi n'icyerekezo izaberekezamo tugahora turi standby tuzinze imizigo dutegereje ariko ntituzi igihe tuzagendera ibyo rero kugira ngo babigereho byanyuze mu nyubako yabo ngari cyane inyubako yitwa Bibiliya impamvu Bibiliya nyita inyubako ndetse ituje ibitekerezo hafi ya byose mu batuye isi by'umwihariko abanyafurika ni twebwe turyohewe no kuba abakirisitu cyane kurenza abo byungukira aribo ba nyirabyo nuko umuntu iyo umuhaye igitekerezo arakubaza ngo ese cyanditse muhe murongo wa Bibiliya ubwo waba udahari kikaba kitabaho nuko uvuga ngo umubwira ikintu agahita ajya kugishakira hahandi yatuje ibitekerezo bye ubwo Bibiliya ikaba ibaye inyubako inyubako ituje ibitekerezo by'abantu noneho ariko iyo nyubako ni inyubako ngari nagereranya na apartment ifite ingo nyinshi kayo Bibiliya ikagira ariyo apartment inyubako ngari ikagira urugo rwitwa ubugaturika ikagira urugo rwitwa ubuporoso ikagira urugo rwitwa ubudive noneho buri wese urwo rugo rwe yagiye akeba muri iyo apartment yararutujemo imana
ubwutarugendamo akitwa ko atazi Imana. Nge niba muri iyo apartment yitwa Bibiliya narakase mu rugo rwitwa ubugaturika, ubwo mbese utarugendamo ntazi Imana. Niba narakase mu rugo rwitwa ubudive, ubwutarugendamo ntazi Imana. Kandi ibyo byose ni ibyumba bigize inyubako imwe cyane. Inyubako imwe yagashaka buhake. Nyugije umuntu wigeze kuvuga ati ubundi kuva mu idini rimwe ujya mu rindi ni nko kuva mu cyumba kimwe ujya mu kindi. Deja ni nabyo natangiriye by'umuporoso. Nyamara iyo nzu wenda iri gushya ukibwira ngo urahunze, ahubwo ari bwo kijyamo neza. Noneho hari indi nyubako ngari igezweho muri iyi minsi cyane kuri twebwe igitsina gabo yitwa umupira. Inyubako y'umupira nayo imaze gucumbikira ibitekerezo by'abantu benshi cyane. Umuntu ugasanga hari aratekereza ararota umupira, hakaza inyubako nayo yitwa entertainment, yaba iyo muziki cyangwa amafilime. Yenda kugira inyubako hanini si cyo kibazo, kuko buri udafite inyubako udafite ahatuye ubundi bwaba ari inzererezi. Ahubwo ikibazo cyo kwibazwa ni iki? Iyo nyubako yifitemo nyungu ki? Bitari ukuvuga ngo urarya ku giti cyawe ukuzuza inda, inyungu ki mu muryango mugari w'Abanyarwanda? Ese kwamamara k'umupira w'Ubwongereza byungukira icyo Abanyarwanda, cyangwa ahubwo byungukira ubwami bw'Abongereza? Kwamamara kw'amafilime ya Hollywood byungukira abanya cyangwa byamamaza ubuhangange bw'Abanyamerika? Nanone ntiwabaho uri nta munoza ntacyo ukunda, ariko iyo mipira n'iyo miziki n'izo Bibiliya abantu babijyane mu bwenge bagende bizigama. Icyo uvuga ni wenda tunaganire ngego abantu bakwiriye kumva iki ngiki? Kuba ukunda uwo mupira cyangwa se n'izo filime ntabwo ari ikibazo, ahubwo nk'uko ubivuze ese ubikunda ku kigero kingana iki? Urumva? Kuko nibyo njya mbwira abantu, iyo uri umuntu ufite urugo urumva ukajya mu mupira ukirirwa ku kazi wibeze mu kazi ukagenda ukageza saa munani z'ijoro uri mu mupira ufite urugo ufite abana bagukeneye ukeneye kuganirizwa nawe, ibyo bintu uba wumva akamaro kabyo kuri wowe. Uzasanga aho kugira ngo ibyo bintu tubitware tubikontrole, kuko hari ubuze ati nakunze titre y'inyigisho uvuga ko ari umushinga wirindagiza bitekerezo. Iyi yose ni imishinga yagiye itegura ku buryo ibyo bintu byose byambura bikura umuntu mo responsibility do kwigenzura no kwitegeka, agasigara ategekwa n'ibindi. Ukumva wabuze amahoro mu rugo, hari abantu ibiryo binanira kuko ikipe yatsinzwe, hari n'abiyaho abantu bakagirana amakimbirane ukarwana n'abaturanyi kubera ko ikipe yatsinzwe, kubera ko umuhanzi biki n'ibiki, kubera ko ibyo ngibyo abantu bumva urugero rw'ibyakozwe. Kandi ibi rwose ni ibintu bigaragara buri gihe. Hari abahora bikanga baringa ngo hari umwubatsi ngo wubakire isi, ahubwo umwubatsi yarabatuje kera ntimwigeze mubimenye. Umwubatsi yadekoye inyubako nziza yitwa Bibiliya turarambarara, adekora inyubako yitwa umupira turaryoherwa, zani iyo miziki n'ibiki turiryamira, mwikanga mwaragezwemo kera, ahubwo benshi ntitwabimenye. Hari indirimbo mu minsi ishize numvise bari kuvuga ngo hari harimo ikitero kivuga ngo umugore yakubera ikigeragezo, ngo n'umugabo yakubera ikigeragezo, ngo umuturanyi n'umwana
nabo bakubera ikigeragezo ngo hanga amaso ku mukiza. Urumva icyo nshaka kuvuga aho ngaho, umuntu bamukuye ku bantu bose ahanga amaso ibyo atabona. Haraba uyu munsi wa none ukabona nyine umuntu nk'uko wari ubivuze, iyo nyubako yitwa Bibiliya urumva niyo igenga imigirire, imyitwarire n'imigenzereze ye yose. Niba ashaka kwambara arabibaza Bibiliya. Kandi Bibiliya se yaje isanga abantu ibintu twarabyize hano abakurikira abadukurikira barabizi. Yaje isanga abantu, none niba Bibiliya ari umusaruro w'ibitekerezo by'abantu, ije kugenzura ite guha umurongo ite kuba ariyo igena uko abantu bakwiriye kubaho gute, kandi nayo ubwayo ari umusaruro w'ibitekerezo by'abantu. Ni nayo mpamvu nayihereyeho. Nayo yarindagije ibitekerezo cyane byacu, yarabikinishije. So ukiraho rero kugira ngo nakomeze abantu babyumve, ibi biganiro dukora ni ibiganiro bigamije gukangurira abantu kuba abantu badakwiriye gutwarwa n'ibibonetse byose, ahubwo bakaba abantu batekereza. Ikije cyose ntikize kibona umwanya muri wowe ngo gisange harimo icyuho cy'uko gihita kirundurira muri wowe, ahubwo kikasanga donc kigafungurirwa cyangwa kigakingirana, kigasanga ufite ubwo bushobozi bwo kukinjiza cyangwa se kugihagarika. Abantu muri izo nguni zose bagarutseho, umuntu ashobora kudatwarwa ingamira n'izo Bibiliya z'abayoboka, kuko uzanabisanga hanze ukumva umuntu wenda yatwawe ingamira nyine n'umupira n'izo filime agatwarwa ingamira na entertainment. Urumva, hanyuma uwatwawe ingamira na Bibiliya akajajinga cyangwa se donc akagaragaza ko uwatwawe ingamira n'umupira ariwe kibazo, izo ntambara zikaba kandi nk'uko twabivuze ugasanga ni imitego y'umurobyi umwe yateze mu buryo butandukanye kugira ngo afate iki. Nibyo rwose, uriho urareba igihuru kikavamo igihungira. Buriya twavugaga iby'inyubako y'ibitekerezo, uko waba uri umuhanga kose mu kubaka ntabwo ushobora kubona inyubako wakwizamo abantu bose. Niyo mpamvu habaho imbibi z'ibitekerezo, nk'uko hari imbibi mu buryo bufatika buzwi nk'imipaka, ni nako hari n'imbibi mu buryo butagaragarira amaso ariho mu myumvire. Igihe Abanyaburayi batugabanira ku meza yo mu Budage mu kizwi nka Conference de Berlin, burya imyumvire yacu yo bari bararangije kuyigabana kera cyane, kuko ntibashoboraga kugabana ubutaka bataragabana ibitekerezo. N'icyabahesheje ubwo budahangarwa ni uburyo bari barigaruriye imyumvire yacu. Niyo mpamvu uyu munsi muri Kameruni bamwe baveba bagenzi babo babaziza ko atari abayoboke b'imyumvire y'Abafaransa, abandi nabo bakabaziza ko atari abayoboke b'imyumvire y'Abongereza. Bamwe bati mwe ntimuvuga ururimi rw'Igifaransa, abandi bati namwe ntimuvuga urw'Icyongereza. Ibyo bihugu bibiri binyuze mu ndimi zabyo, igihugu cy'Ubwongereza n'icy'Ubufaransa, bikabamaraniramo bakicana bakihekura. Niburi kinatangaje nuko ntanuziza mugenzi we ko atari umuyoboke w'imyumvire gakondo y'iwabo, ngo anamuziza ati we kuki ururimi rwacu kavukire utaruvuga, ahubwo ngo aramuhora ko atavuga Icyongereza atavuga Igifaransa. Ukibaza kwamamara k'ururimi rw'Igifaransa ni izihe nyungu umuturage wa kiriya gihugu n'Umunyafurika abifitemo? Kwamamara k'ururimi rw'Icyongereza ni izihe nyungu umuturage wa kiriya gihugu abifitemo uretse kwamamaza Abafaransa n'Abongereza?
muri Central Africa nabo niyo munsi bamwe bagahitana bagenzi babo babahora ko atari abakirisitu abandi nabo bakabahitana babahora ko atari abasilamu n'ubuvuga ngo ubukirisitu n'ubusilamu bukabarwanira mu bwabo bakamara nukibaza ubusilamu ni bwamamara umunye Central Africa ni uzazamuka cyangwa abarabu nibo bazazamuka bakamamara ubukirisitu ni buganza wowe nk'umunyafrika ijabo ryawe rizavahe ko ijabo ry'umunyamerika n'umunyaburaya ari ryo rizogera kandi iyo tumaze kumarana bahita baza no gukiza buriya nabahanga cyane uyu munsi muri Libya abagize uruhare kugira ngo ibifite ibibazo nka kuriya tuyibone uyu munsi ni nabo bahuza mu gushaka umuti w'ibibazo kiriya gihugu gifite abafaransa bagize uruhare runini kugira ngo akavuyo Libya ifite kabe karuko tukabona uyu munsi ndetse ukabona biranababaje cyane mbese bashaka turyana tukaryana bashaka ko twiyunga tukiyunga bigahora bimeze nk'imikino nk'iyabana izo mbibi rero z'imyumvire zose abantu bagenda bakata bishingiye ku ndimi bishingiye ku myemerere nizo zitera amakimbirane buriya amakimbirane ni ubushyamirane bukomoka ku mbibi z'imyumvire iterwa no kwikanyiza mu by'abantu bemejwe cyangwa se babwiwe nk'aho ari ukuri ntayegayezwa noneho ibyo bikabatera kwiyumvisha kuje wese kubunganira cyangwa se kubavuguruza abagabyeho igitero noneho amakimbirane agahita azari nk'igisubizo cyo kwirwanaho bakabikoresha buriya urujya n'uruza mu mbibi zifatika mu kwambuka imipaka integration biroroye aho buriya urujya n'uruza mu myumvire biragoye niyo mpamvu umuntu ushaka ko mugenderanirana mu myumvire ata nje nemera ibi wimvogera ni ibi nama hame ntayegayezwa urumva ko integration of thought biragoye cyane kurenza integration of borders